Tubahaye ikaze, inshuti bakunzi ba Tubyikorere Online Services. Nk'ibisanzwe, kuri uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibibazo n'ibisubizo by'ikizami cyakozwe uyu munsi tariki 27 z'ukwezi kwa gatanu 2025. Iyi ni Tubyikore Online Services, aho tugenda tubagezaho ibibazo n'ibisubizo by'ikizami cyakozwe iminsi itandukanye. Twigisha ibijyanye n'amategeko y'umuhanda, ndetse tukabasobanurira serivisi z'Irembo, Rwanda Revenue, ndetse tukabagezaho n'uburyo mushobora kwikorera application, ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye, kubasabira visa n'ibindi. Ni Tubyikore Online Services. Intego yacu ni uko twakwikorera ibintu bidasabye undi. Ndagushimiye cyane wowe wahisemo kubana natwe. Niba wifuza gukora ikizami rimwe ugatsinda, iyi ni YouTube channel igufasha kandi igukurikirana umunsi ku wundi. Wifuza kwigana natwe cyangwa kode, wahamagara nimero iri kuri iyo, wahamagara iyo nimero ubona kuri screen yawe. Kandi wifuza no kutuvugisha, watuvugisha rwose, tukagufasha. Nk'ibisanzwe, reka dufate urupapuro, ikayi n'ikaramu, ubundi urajya wandika igisubizo ku gapapuro, turabona muri comment umbwira amanota wagize. Reka turebere hamwe ikibazo cyacu cya mbere mu kizami cyakozwe uyu munsi. Ikibazo cyacu cya mbere kiragira kiti: "Ibimenyetso by'inkomyi bishyirwaho nande?" Ibimenyetso by'inkomyi bishyirwaho nande? A, bishyirwaho na polisi, bishyirwaho na polisi. B, bishyirwaho n'uwayiteye, bishyirwaho n'uwayiteye. C, bishyirwaho n'abagenzi, bishyirwaho n'abagenzi. D, bishyirwaho na minisitiri ubishinzwe, bishyirwaho na minisitiri ubishinzwe. Ese ibimenyetso by'inkomyi bishyirwaho nande? Itegereze neza igisubizo, ubundi wandike igisubizo ku gapapuro. Itegereze neza iki kibazo, ubundi wandike igisubizo ku gapapuro, duhure muri comment umbwire amanota wagize. Igisubizo cyacu nta kindi, ni B, ibimenyetso by'inkomyi bishyirwaho n'uwayiteye. Reka turebere hamwe ikibazo cyacu cya kabiri mu kizami cyakozwe uyu munsi. Ikibazo cyacu cya kabiri kiragira kiti: "Ese ijambo igare bivuga iki?" Ese ijambo igare bivuga iki? A, bivuga romoroke, bivuga romoroke. B, bivuga ikinyamitende gihaguruka ku biziga bibiri, bivuga ikinyamitende gihagarara ku biziga bibiri. C, A na B n'ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ijambo igare bivuga iki? Ese bivuga romoroke, cyangwa bivuga ikinyamitende gihagarara ku biziga bibiri, cyangwa A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Igisubizo cyacu nta kindi, ni B. Ni ukuvuga ngo ijambo igare bivuga ikinyamitende gihagarara ku biziga bibiri. Nk'uko twabibonye, ikinyamitende gihagarara ku biziga bibiri. Reka turebere hamwe ikibazo cyacu cya gatatu. Ikibazo cyacu cya gatatu kiragira kiti: "Iki cyapa gisobanura iki?" Iki cyapa gisobanura iki? Nshuti yanjye, itegereze neza iki cyapa, ubundi wandike igisubizo ku gapapuro, turaza guhurira muri comment umbwire amanota wagize. Ese iki cyapa gisobanura umuvuduko ntarengwa ni kilometero 60 mu isaha, cyangwa gisobanura iherezo ryo kubuzwa kurenza umuvuduko werekanwe, cyangwa A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Itegereze neza iki cyapa, ubundi wandike igisubizo cy'iki kibazo. Ese iki cyapa gisobanura iki? Ese ni umuvuduko ntarengwa ni kilometero 60 mu isaha, cyangwa ni iherezo ryo kubuzwa kurenza umuvuduko werekanywe, cyangwa A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Igisubizo cyacu nta kindi, ni B. Iki cyapa gisobanura iherezo ryo kubuzwa kurenza umuvuduko werekanwe, iherezo ryo kubuzwa kurenza umuvuduko werekanwe. Reka nizere ko uri kugenda usobanukirwa neza. Nubona iki cyapa, uzamenye ko gisobanura iherezo ryo kubuzwa kurenza umuvuduko werekanwe. Ubwo ni iherezo ryo kubuzwa kurenza umuvuduko wa 60. Reka turebe ikibazo cyacu cya kane mu kizami cyakozwe uyu munsi tariki 27 z'ukwezi kwa gatanu 2025. Iyi ni Tubyikorere Online Services. Niba utarakora subscribe ngo wiyandikishe mu ishuri ryacu, ubane natwe umunsi ku wundi, ugende ubona video zacu, turagusaba gukora subscribe. Ikibazo cyacu cya kane kiragira kiti, turagusaba gukora aho hantu handitse subscribe, ukanda no kukazogera kugira ngo ujye ubasha kubona video zacu umunsi ku munsi. kugira ngo uzajye ukomeza kubana natwe. Ikibazo cyacu cya kane kiragira kiti: "Umuyobozi utwaye imodoka idafite amatara y'igihu ayasimbuza yahe?" Umuyobozi utwaye imodoka idafite amatara y'igihu ayasimbuza yahe? A, ayasimbuza amatara maremare, ayasimbuza amatara maremare. B, ayasimbuza amatara magufi, ayasimbuza amatara magufi. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese umuyobozi utwaye imodoka idafite amatara y'igihu ayasimbuza yahe? Ubwo niba utwaye imodoka udafite amatara y'igihu, ese uyasimbuza amatara maremare cyangwa ni amatara magufi, cyangwa A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Igisubizo cyacu nta kindi, ni B. Umuyobozi utwaye imodoka idafite amatara y'igihu ayasimbuza amatara magufi. Reka turebe ikibazo cyacu cya gatanu. Ikibazo cyacu cya gatanu mu kizami cyakozwe uyu munsi kiragira kiti: "Ni ryari umuyobozi adashobora kurenza umuvuduko wa kilometero 5 mu isaha?" Ni ryari umuyobozi adashobora kurenza umuvuduko wa kilometero 5 mu isaha? A, ni igihe akirira inkomyi, ni igihe akikira inkomyi, ni igihe akikira inkomyi. B, igihe anyurwaho n'abanyamaguru, igihe anyurwaho n'abanyamaguru. C, ni igihe asubira inyuma, ni igihe asubira inyuma. D, ibisubizo byose ni ukuri. Ese ni ryari umuyobozi adashobora kurenza umuvuduko wa kilometero 5 mu isaha? Ese ni igihe akikira inkomyi, cyangwa ni igihe anyurwaho n'abanyamaguru, cyangwa ni igihe asubira inyuma? Itegereze neza, ubundi wandike igisubizo ku gapapuro. Igisubizo cyacu nta kindi, ni D, ibisubizo byose ni ukuri. Ni ukuvuga ngo igihe umuyobozi akikira inkomyi, ndetse n'igihe anyurwaho n'abanyamaguru, ndetse n'igihe asubira inyuma, icyo gihe umuyobozi ntabwo ashobora kurenza umuvuduko wa kilometero 5 mu isaha. Reka nizere ko turi kugenda dusobanukirwa ikintu kandi. Niba udasobanukiwe cyangwa utanyuzwe neza n'ibyo turi kuguha, wandike muri comment, turahari kugira ngo tubafashe. Kandi wifuza kubana natwe mu rubuga, twandikire kuri iyo nimero twashyize muri comment twapininze, ubundi tugufashe. Nushaka kubana natwe, twashyizemo na link ya community yacu ya WhatsApp cyangwa y'urubuga duhuriraho rugari rwa WhatsApp, warwifashisha kugira ngo ubane natwe. Reka turebe ikibazo cyacu cya gatandatu mu kizami cyakozwe uyu munsi. Ikibazo cyacu cya gatandatu kiragira kiti: "Guhagarara bibujijwe ryari?" Guhagarara bibujijwe ryari? A, igihe ushaka guhagarara aho ariho hose hatari umwanya cyangwa guhagarara byaterwa imbogamizi, igihe ushaka guhagarara aho ariho hose cyangwa hatari igihe ushaka guhagarara aho ariho hose hatari umwanya cyangwa guhagarara byaterwa imbogamizi. B, guhagarara hafi y'urusengero. C, guhagarara ku isoko, guhagarara ku isoko. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese guhagarara bibujijwe ryari? Ese ni igihe ushaka guhagarara aho ariho hose hatari umwanya cyangwa guhagarara byatera imbogamizi, cyangwa no guhagarara hafi y'urusengero, cyangwa no guhagarara ku isoko, cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Itegereze neza, ubundi wandike igisubizo ku gapapuro. Igisubizo cyacu nta kindi, ni A, ni igihe ushaka guhagarara aho ariho hose hatari umwanya cyangwa guhagarara byaterwa n'imbogamizi. Ni ukuvuga ngo ahantu hose hatari umwanya ntabwo wemerewe kuhagarara, kandi ntabwo wemerewe guhagarara ahantu aho ariho hose. Reka nizere ko uri kugenda usobanukirwa neza. Tugeze ku kibazo cyacu cya karindwi kigira kiti: "Iyo ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa nacyo gikurura ikindi, uburebure bw'ibikururwa bukaba burenga metero 18 hatabariwemo icyo kinyabiziga cya mbere kiziritseho, hagomba ibi bikurikira." Iyo ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa nacyo gikuriye ikindi, uburebure bw'ibikururwa bukaba burenga metero 18 hatabariwemo icyo kinyabiziga cya mbere kiziritseho, hagomba ibi bikurikira: A, umuherekeza w'ikinyabiziga cya kabiri, umuherekeza w'ikinyabiziga cya kabiri. B, abaherekeza babiri, abaherekeza babiri. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese Iyo ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa nacyo gikurura ikindi, uburebure bw'ibikururwa bukaba burenga metero 18, hatabariwemo icyo kinyabiziga cya mbere kiziritseho, hagomba ibi bikurikira: Ese hagomba umuherekeza w'ikinyabiziga cya kabiri, cyangwa ni abaherekeza babiri, cyangwa A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Igisubizo cyacu nta kindi, ni A, hagomba umuherekeza w'ikinyabiziga cya kabiri. Hagomba umuherekeza w'ikinyabiziga cya kabiri. Reka tugere ku kibazo cyacu cya munani mu kizami cyakozwe uyu munsi. Ikibazo cyacu cya munani, bazanye icyapa, baravuga bati: "Iki cyapa gisobanura iki? Iki cyapa gisobanura iki?" A, umuhanda uzenguruka, umuhanda uzenguruka. B, igice cy'umuhanda uzenguruka, igice cy'umuhanda uzenguruka. C, aho banyura bazengurutse, aho banyura bazengurutse. D, ibisubizo byose nibyo, ibisubizo byose nibyo. Ese iki cyapa gisobanura iki? Ese ni umuhanda uzenguruka, cyangwa ni igice cy'umuhanda uzenguruka, cyangwa ni aho banyura bazengurutse, cyangwa ibisubizo byose nibyo? Itegereze neza, ubundi wandike igisubizo ku gapapuro. Igisubizo cyacu nta kindi, ni C, iki cyapa gisobanura aho banyura bazengurutse. Iki cyapa gisobanura aho banyuze bazengurutse. Reka turebere hamwe ikibazo cyacu cya cyenda. Ikibazo cyacu cya cyenda kiragira kiti: "Ni iki muri ibi wakwirinda mu gihe ushaka kunyuranaho?" Ni iki muri ibi wakwirinda mu gihe ushaka kunyuranaho? A, nyuma y'ikona ugategereza kubona uburyo bwo kunyuranaho, nyuma y'ikona ugategereza kubona uburyo bwo kunyuranaho. B, mu muhanda w'icyerekezo kimwe, mu muhanda w'icyerekezo kimwe. C, aho utagomba kurenza ibirometero 30 mu isaha, aho utagomba kurenza ibirometero 30 mu isaha. D, ugeze mu muhanda utaringaniye neza, ugeze mu muhanda utaringaniye neza. Ese ni iki muri ibi wakwirinda mu gihe ushaka kunyuranaho? Ese ni nyuma y'ikona ugategereza kubona uburyo bwo kunyuranaho, cyangwa ni mu muhanda w'icyerekezo kimwe, cyangwa naho tugomba kurenza ibirometero 30 mu isaha, cyangwa ugeze mu muhanda utaringaniye neza? Tegereza neza, ubundi wandike igisubizo ku gapapuro kawe. Tegereza neza, ubundi wandike igisubizo ku gapapuro. Reka turebere hamwe ikibazo cya igisubizo. Igisubizo cyacu ni A, ni nyuma y'ikona ugategereza kubona uburyo bwo kunyuranaho. Ni ukuvuga ngo muri ibi, ikintu ugomba kwirinda mu gihe ushaka kunyuranaho, ugomba gutegereza ukarenga ikona, ubundi ukabona uburyo bwiza bwo kunyuranaho, kuko iyo unyuranyeho cyangwa udepashije mu ikona bishobora gutera impanuka, kuko ntabwo uba ureba imbere neza. Reka turebere hamwe ikibazo cyacu cya 10 mu kizami cyakozwe uyu munsi. Ikibazo cyacu cya 10 kiragira kiti: "Iki cyapa gisobanura iki? Iki cyapa gisobanura iki?" A, uburemere ntarengwa bwemewe bwa toni 3, uburemere ntarengwa bwemewe bwa toni 3. B, ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa, ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa. C, ntihanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko itatu, ntihanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko itatu. D, hanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko itatu gusa, hanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko itatu gusa. Ese iki cyapa gisobanura uburemere ntarengwa bwemewe bwa toni 3, cyangwa gisobanura ngo ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa, cyangwa gisobanura ngo ntihanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko itatu, cyangwa gisobanura ngo hanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko itatu gusa? Itegereze neza ikibazo, ubundi wandike igisubizo muri comment. Igisubizo cyacu nta kindi, ni B, iki cyapa gisobanura ngo ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa, ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa. Iyi ni Tubyikore Online Services. Niba uri mushya kuri YouTube channel, turagusaba gukora subscribe. Impamvu yo gukora subscribe ni ukugira ngo uzajye ubona video zacu mu ba mbere. Mu gihe twakosoye ikizami, ujye ukibona mu ba mbere. Ibyo bigufasha kwitegura neza gutsinda ikizami. Wifuza kwigana natwe mu buryo bwa online cyangwa kudusanga aho dukorera, waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 0790270170 cyangwa kuri 0790269730. Ariko. Wifuza kuba natwe mu rubuga rwacu rwa groupe, wajya muri comment ya mbere, harimo link yabafasha cyane rwose. Reka dukomeze n'ikibazo cyacu cya 11. Ikibazo cyacu cya 11 kiragira kiti: mu gihe telefone yawe ihamagawe utwaye imodoka, wakora iki? Mu gihe telefone yawe ihamagawe utwaye imodoka, wakora iki? A, kwitaba cyangwa guhagarara ako kanya, kwitaba cyangwa guhagarara ako kanya. B, kutayitaba. C, gushyira imodoka iruhande ukayitaba, gushyira imodoka iruhande ukayitaba. D, B na C ni ibisubizo by'ukuri, B na C ni ibisubizo by'ukuri. Ese mu gihe telefone yawe ihamagawe utwaye imodoka, wakora iki? Ese wakwitaba cyangwa ugahagarara ako kanya, cyangwa ni ukutayitaba, cyangwa ni ugushyira imodoka ku ruhande ukayitaba, cyangwa B na C ni ibisubizo by'ukuri? Itegereze neza ikibazo, ubundi wandike igisubizo ku gapapuro kawe. Tegereze neza ikibazo, ubundi wandike igisubizo ku gapapuro kawe. Igisubizo cyacu nta kindi, ni C. Mu gihe telefone yawe ihamagawe utwaye imodoka, ugomba gushyira imodoka ku ruhande ukayitaba. Reka turebe ikibazo cyacu cya 12 mu kizami cyakozwe uyu munsi. Ikibazo cyacu cya 12 kiragira kiti: umuyobozi usunika ipikipiki agomba gufatwa nka, umuyobozi usunika ipikipiki agomba gufatwa nka: A, umunyamaguru, umunyamaguru. B, umuyobozi w'ikinyabiziga, umuyobozi w'ikinyabiziga. C, umugenzi, umugenzi. D, A na B ni ibisubizo by'ukuri, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Itegereze neza, ubundi usubize iki kibazo. Ni ukuvuga ngo niba wifuza gutsinda neza no kwiga neza, kosora iki kizami, nusoza ujya no mu kizami cyakozwe ejo. Nibura ugenda ukosora ibizami byose, biragufasha kwitegura neza, kuko hagenda hazamo ibibazo bimwe bigenda bigaruka n'ibindi bishya, bityo bikagufasha gutsinda neza. None umuyobozi usunika ipikipiki agomba gufatwa nk'iki? Igisubizo cyacu nta kindi, ni A. Igisubizo cyacu ni B, agomba gufatwa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga, agomba gufatwa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga, kuko mu igazeti baratubwira ngo umuntu wese utwaye cyangwa usunika ikinyabiziga gifite moteri wese ni umuyobozi w'ikinyabiziga. Niyo mpamvu nawe agomba gufatwa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga, cyane ko gifite ni ikinyamitende kigendera ku maguru abiri. Reka turebe ikibazo cyacu cya 13. Iki kibazo cyacu cya 13 kiragira kiti: iki cyapa gisobanura iki? Iki cyapa gisobanura iki? A, aho guhagararwamo n'abanyamagare imbere, aho guhagararwamo n'abanyamagare imbere. B, aho abana bagenewe kwiga gutwara amagare, aho abana bagenewe kwiga gutwara amagare. C, inzira y'ibinyamitende n'abanyamaguru itegetswe, inzira y'ibinyamitende n'abanyamaguru itegetswe. D, abanyamagare bagomba kuva ku igare bakagendesha amaguru, abanyamagare bagomba kuva ku igare bakagendesha amaguru. Ese iki cyapa gisobanura iki? Ese gisobanura aho guhagararwamo n'abanyamagare imbere, cyangwa gisobanura aho abana bagenewe kwiga gutwara amagare, cyangwa gisobanura inzira y'ibinyamitende n'abanyamaguru itegetswe, cyangwa gisobanura ngo abanyamagare bagomba kuva ku igare bakagendesha amaguru? Itegereze neza iki cyapa, ubundi wandike igisubizo ku gapapuro, duhure muri comment umbwira amanota wagize. Igisubizo cyacu nta kindi, ni C. Iki cyapa gisobanura inzira y'ibinyamitende n'abanyamaguru itegetswe. Iki cyapa gisobanura inzira y'ibinyamitende n'abanyamaguru itegetswe. Tugeze ku kibazo cyacu cya 14. Ikibazo cyacu cya 14 mu kizami cyakozwe uyu munsi kiragira kiti: iyo ikinyabiziga gihagaritswe nijoro ku buryo abayobozi bakigana badashobora kumenya ko kibabereye imbogamizi, kigomba kurangirwa kure n'ikimenyetso cyabigenewe kiri ahantu hagaragara kugira ngo kiburire hakiri kare abandi bayobozi baza bagisanga. Ariko ibi ntibireba ibinyabiziga bikurikira. Iyo ikinyabiziga gihagaritswe nijoro ku buryo abayobozi bakigana badashobora kumenya ko ikibabereye imbogamizi, kigomba kurangirwa kure n'ikimenyetso cyabigenewe kiri ahantu hagaragara kugira ngo kiburire hakiri kare abandi bayobozi baza bagisanga. Ariko ntibireba ibinyabiziga bikurikira: A, velomoteri. Velomoteri. B, ipikipiki idafite akanyabiziga ku ruhande, ipikipiki idafite akanyabiziga ku ruhande. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ni ikihe gisubizo? Igisubizo cyacu nta kindi, ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo tuvuga velomoteri ndetse n'ipikipiki idafite akanyabiziga ku ruhande, nicyo gisubizo. Reka turebere hamwe ikibazo cyacu cya 15. Ikibazo cyacu cya 15 mu kizami cyakozwe uyu munsi kiragira kiti: icyapa cyerekana inzira y'amatungo itegetswe giteye. Icyapa cyerekana inzira y'amatungo itegetswe giteye: A, uruziga mu buso bw'ubururu, ishusho y'inka mu ibara ry'umukara, uruziga mu buso bw'ubururu, ishusho y'inka mu ibara ry'umukara. B, uruziga mu ibara ryera, ishusho y'inka mu ibara ry'ubururu, uruziga mu ibara ryera, ishusho y'inka mu ibara ry'ubururu. C, uruziga mu buso bw'ibara ry'ubururu, ishusho y'inka mu ibara ryera n'ikirango cy'umukara, uruziga mu buso bw'ubururu, uruziga mu buso bw'ibara ry'ubururu, ishusho y'inka mu ibara ryera n'ikirango cy'umukara. D, uruziga mu buso bw'ibara ry'ubururu, ishusho y'inka mu ibara ryera, uruziga mu buso bw'ibara ry'ubururu, ishusho y'inka mu ibara ryera. Ese icyapa cyerekana inzira y'amatungo itegetswe giteye gite? Igisubizo cyacu nta kindi, ni D, giteye uruziga mu buso bw'ibara ry'ubururu, ishusho y'inka mu ibara ryera n'ikirango cy'umukara. Reka nizere ko turi kugenda tubana. Reka turebere hamwe ikibazo cyacu cya 16. Ikibazo cyacu cya 16 mu kizami cyakozwe uyu munsi kiragira kiti: iki kimenyetso gitanzwe n'umukozi ubifitiye ububasha cyo guhagarara, ikimenyetso gitanzwe n'umukozi ubifitiye ububasha cyo guhagarara. A, reka mwitegereze neza ubundi murebe ikimenyetso gitanzwe n'umukozi ubishinzwe wo guhagarara. Ese gisobanura iki? Urabona ahagaze mu muhanda hagati, ubundi azamura ukuboko, azamura ukuboko. None iki kimenyetso gitanzwe, urabona neza ni umupolisi wo mu muhanda cyangwa ni umuyobozi ubishinzwe. None mu gihe uhawe iki kimenyetso bisobanura iki? A, ku bakoresha umuhanda bamuturutse imbere. Ni ukuvuga ngo iki kimenyetso gitanzwe n'umukozi ubifitiye ububasha cyo guhagarara, ese ni uguhagarara ku bakoresha umuhanda bamuturutse imbere, cyangwa ni uguhagarara ku bakoresha umuhanda bose bamuturutse imbere n'inyuma, cyangwa ni ku bakoresha umuhanda bose bamuturutse inyuma, cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Itegereze neza, reka nongere nkigire kinini urebe neza, ubundi urebe iki kimenyetso gitanzwe n'umukozi ubishinzwe mu muhanda cyo guhagarara. Ese ni ibinyabiziga bimuturutse imbere nibyo bigomba guhagarara, cyangwa ni ibimuturutse imbere n'inyuma, cyangwa ni ibimuturutse inyuma? Tegereza neza ubundi wandike igisubizo ku gapapuro. Igisubizo cyacu nta kindi, ni B, ni ku bakoresha umuhanda bose bamuturutse imbere n'inyuma, ni ku bakoresha umuhanda bose bamuturutse imbere n'inyuma. Reka turebere hamwe ikibazo cyacu cya 17 mu kizami cyakozwe uyu munsi. Ikibazo cyacu cya 17 mu kizami cyakozwe uyu munsi kiragira kiti: umurongo ucagaguye uvuga ko buri muyobozi abujijwe kuwurenga uretse mu gihe. Umurongo ucagaguye uvuga ko buri muyobozi abujijwe kuwurenga uretse mu gihe: A, agomba kunyura ku kindi kinyabiziga, agomba kunyura ku kindi kinyabiziga. B, gukatira ibumoso, gukatira ibumoso. C, guhindukira cyangwa kujya mu kindi gice cy'umuhanda, guhindukira cyangwa kujya mu kindi gice cy'umuhanda. D, ibisubizo byose ni byo. Ese umurongo ucagaguye uvuga ko buri muyobozi abujijwe kurenga uretse mu gihe: ese ni mu gihe agomba kunyura mu kindi kinyabiziga, cyangwa ni igihe agiye gukatira ibumoso, cyangwa ni uguhindukira cyangwa kujya mu kindi gice cy'umuhanda, cyangwa ibisubizo byose nibyo? Itegereze neza ubundi wandike igisubizo ku gapapuro, duhurire muri comment, umbwire igisubizo, umbwire amanota wagize. Igisubizo cyacu nta kindi, ni B, ibisubizo byose ni byo. Mu yandi magambo, umurongo ucagaguye uvuga ko buri muyobozi abujijwe kuwurenga uretse mu gihe agomba kunyura ku kindi kinyabiziga, cyangwa gukatira ibumoso, cyangwa guhindukira, cyangwa kujya mu kindi gice cy'umuhanda. Nicyo gisubizo cyacu. Reka turebere hamwe ikibazo cyacu cya 18 mu kizami cyakozwe uyu munsi. Ikibazo cyacu cya 18 kiragira kiti: "Umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki igihe ageze aho banyura bazenguruka?" Umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki igihe ageze aho banyura bazenguruka? A, tanga inzira ku binyabiziga byamaze kwinjira aho banyura bazunguruka. Tanga inzira ku binyabiziga byamaze kwinjira aho banyura bazenguruka. B, tanga inzira ku binyabiziga biremerewe gusa. Tanga inzira ku binyabiziga biremereye gusa. C, tanga inzira gusa niba uri mu nzira ya kabiri n'iya gatatu isohoka. D, komeza kuko abandi bayobozi b'ibinyabiziga bagomba kuguha inzira yo gukomeza. Ese igisubizo cyacu ni ikihe? Igisubizo cyacu nta kindi, ni A, tanga inzira ku binyabiziga byamaze kwinjira aho banyura bazunguruka. Tanga inzira ku binyabiziga byamaze kwinjira aho banyura bazunguruka. Reka turebere hamwe ikibazo cyacu cya 19 mu kizami cyakozwe uyu munsi. Ikibazo cyacu cya 19 kiragira kiti: "Igihe ubonye icyapa kigaragaza ishuri wakora iki?" Igihe ubonye icyapa kigaragaza ishuri wakora iki? A, kugabanya umuvuduko no gukomeza witonze. Kugabanya umuvuduko no gukomeza witonze. B, gukomeza n'umuvuduko uri hejuru kuko umunyeshuri agomba gutegereza. Gukomeza n'umuvuduko uri hejuru kuko umunyeshuri agomba gutegereza. C, kuvuza ihoni. Kuvuza ihoni. D, ibisubizo byose ni ukuri. Ese igihe ubonye icyapa kigaragaza ishuri wakora iki? Igisubizo cyacu nta kindi, ni A, ugomba kugabanya umuvuduko no gukomeza witonze. Ugomba kugabanya umuvuduko no gukomeza witonze. Reka tugere ku kibazo cyacu cya nyuma mu kizami cyakozwe uyu munsi. Gusa nizere ko uri kwandika ibisubizo ku gapapuro, mu kanya ugiye kutubarira amanota, ukatwandikira amanota wagize muri comment. Mugerageze mwese mutwandikira amanota mwagize muri comment, kuko biradufasha tukamenya urwego muriho n'uburyo dukwiye kubana namwe. Ikibazo cyacu cya 20 kiragira kiti: "Ni iki ugomba gukora igihe wegereye ikimenyetso kimurika kiva mu cyatsi kijya mu muhondo?" Ni iki ugomba gukora mu gihe wegereye ikimenyetso kimurika kiva mu cyatsi kijya mu muhondo? A, ongera umuvuduko kugira ngo usoze ikoni. Ongera umuvuduko kugira ngo usoze ikoni. B, komeza kuko itara ry'icyatsi rigiye kwaka. Komeza kuko itara ry'icyatsi rigiye kwaka. C, hagarara niba utateza ibyago. Hagarara niba utateza ibyago. D, komeza ubwitonzi witegura guhagarara mu gihe itara rihindutse umutuku. Ukomeza ubwitonzi witegura guhagarara mu gihe itara rihindutse umutuku. Ese ni iki ugomba gukora mu gihe wegereye ikimenyetso kimurika kiva mu cyatsi kijya mu muhondo? Igisubizo cyacu nta kindi, ni D, ugomba gukomeza ubwitonzi witegura guhagarara mu gihe itara rihindutse umutuku. Ugomba kugenda gake gake wowe witegura guhagarara mu gihe itara rihindutse umutuku. Reka nizere ko mu gihe itara rihindutse umutuku. Tugeze ku musozo w'ikizami cyacu cyakozwe uyu munsi. Ni Tubyikore Online Services. Niba utarakora subscribe, turagusaba gukora subscribe. Mwakoze cyane kubana natwe, muri ab'agaciro kuri twe, kandi turabasaba gukomeza kubana natwe umunsi ku wundi. Mugire umunsi mwiza, turabakunda cyane.